Turabasuhuje ijoro ryiza nanone tugarutse mu makuru yacu ya buri munsi tubagezaho amakuru abagiye atandukanye. Aka kanya rero tugiye kubagezaho inshuti zacu zakadasohoka, reka tubagezeho amakuru agezweho, amakuru ya Kasamutwe Ndabarahiye. Ni amakuru n'ubundi akomeje kwibanda hariya ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho ibintu bikomeje kuba bibi cyane. Tugiye kubagezaho amakuru ari update agiye agerwaho. Tubahaye ikaze, turanabasuhuje mu makuru n'ibiganiro byacu tubagezaho buri munsi, kandi murabizi neza ko tuba twafashe igihe tukabategurira aya makuru n'ibi biganiro. Niyo mpamvu namwe rero mudahema kudukurikira. Abari mu bihugu bigiye bitandukanye, abari mu migabane yose y'isi, mwese tubahaye karibu n'ikaze muri aya makuru. Abari mu bihugu by'ibiyaga bigari nkunda kubabwira nti ndabasuhuje. Iyo tuvuze ibihugu by'ibiyaga bigari tuba tuvuze Tanzania, Uburundi, Kenya, Uganda ndetse n'u Rwanda. N'ibyo bihugu mbabwiye, abahari mwese muhaherereye rero tubahaye ikaze muri ano makuru y'uyu munsi. Kanda subscribe, comment, share na like kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru yacu buri munsi akugereho mu bambere. Ntugacikwe n'ibiganiro byacu rero kuri Rwanda 24 News TV. Niho nta handi wasanga ibiganiro binoze neza kandi bimeze neza. Ni ukuvuga ngo amakuru ari update nk'uko tuba twafashe igihe ndetse n'umwanya tukabitegura kugira ngo tubibagezeho. Nimutwemere rero mubane natwe, tubahaye ikaze. Reka twitse tubabwire amakuru tugiye kwibandaho uyu munsi. Ni amakuru akomeye cyane. Ni amakuru avuga ko hamenyekanye impamvu umuhanda uhuza umujyi wa Goma na Kibumba ndetse ukomeza ujya muri Rucuro ufunzwe. Uyu muhanda ubu ngubu kuri ubu turimo tuvugana waba ufunzwe. Ese uyu muhanda ufungiye iki? Byagenze biti? Mudutize amatwi akanya gato cyane, hanyuma tubagezeho impamvu z'uyu muhanda ufunzwe. Ese waba wafunzwe na FARDC ku nyungu zo kugira ngo ubuze umudendezo wose inyeshyamba za M23, cyangwa se waba wafunzwe n'inyeshyamba za M23 kugira ngo abantu batuye muri tuno duce turimo tugenda tuvugwa bagende baburizwamo babura ibibatunga? Reka turebe. Oya, ibi ngibi nibyo tugiye kubagarukiraho kugira ngo mumenye iyi nkuru uko iteye neza. Nibyo tugiye kugenda tubasasanurira gatanu kuri gatanu. Tugiye kumenya ngo uyu muhanda ufunzwe na bande. Ese ni mpamvu ki uyu muhanda waba ufunzwe? Ni ukuvuga ko hamenyekanye impamvu umuhanda uhuza umujyi wa Goma na Kibumba ndetse ukomeza ujya muri Rucuru ufunzwe. Ni ukuva kuwa gatandatu w'icyumweru gishize nibwo ubuyobozi bw'ingabo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru bwategetse ko umuhanda wa Goma, Kibumba na Rucuro ufungwa, nk'uko iyi nkuru tuyikesha bamwe mu basirikare ba FARDC baherereye muri ibyo bice. Ni amakuru tugiye kubagezaho, namwe tugasaba kuyakurikira kugira ngo mumenye ko hariya muri Goma ibintu biba byiriwe. Murabizi yuko studio zacu ariho tuba twazimuriye kugira ngo mugende mumenya amakuru agezweho. Ntabwo duhwema kuyabagezaho gatanu kuri gatanu, kandi n'imboni zacu zihariya ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane hariya mu burasirazuba, nazo tuganira nazo zikatugezaho amakuru abagezweho. Bivuga ko ibyo byabaye nyuma y'uko abarwanyi baye mu 23 bari bakoze operasiyo idasanzwe yasize ihitanye abarwana ku ruhande rwa leta benshi, ahanini bagwiriyemo abacanshuro, ingabo z'u Burundi na FARDC. No kuvuga ngo murumva impamvu
yatumye uyu muhanda waba uza gufungwa. Nk'uko byasobanuwe nuko iyi operasiyo idasanzwe yakozwe n'abarwanyi b'inyeshyamba bitwaje intwaro hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bari mu 23, bayikoreye mu gace ka Kilimanyoka na Kanyamahoro muri teritwari ya Nyiragongo. Aha akaba ari ibice byegereye umujyi wa Goma, bityo biviramo gufunga umuhanda wa Goma Kibumba mu rwego rwo gukumira M23 itinjira muri Goma. Murumva ko uyu muhanda wafunzwe n'ingabo za Kinshasa. N'ingabo za Kinshasa ziyobowe n'umutegetsi wo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Kirombo Bwana Felix Tshisekedi. Uyu muhanda ukaba wafunzwe n'ingabo za FARDC bakumira ingabo za M23 zari zagabye igitero gikomeye cyane kugira ngo zinjire muri Goma. Ariko nk'uko bimeze cyangwa turi kugenda tubibabwira n'imboni zacu zegereye hariya ziri kugenda zibidutangariza, nuko izi ngabo za M23 zakumiriwe zikaba zitabashije kwinjira muri Goma kubera ko umuhanda wahise ufungwa n'imbaraga nyinshi cyane z'umurengera z'igisirikare cya FARDC. Aha tukababwira yuko n'ubundi abacanshuro birihuje izi ngabo harimo abarundi ngo babangamiye cyane uyu mutwe wa M23. Byanavuzwe kandi ko muri Kanyamahoro na Kilimanyoka ko haherukaga guterwa ibisasu biremereye, nabyo ubwabyo bikaba byarishe abasirikare benshi, abandi nabo barakomereka bo muri uru ruhande rw'ingabo za leta i Kinshasa. Kubera izo mpamvu zose urwego rw'igisirikare ruyoboye intara ya Kivu ya ruguru rwahise rutanga itegeko ko uyu muhanda wa Goma Kibumba ufungwa kuva kuri wa gatandatu w'icyumweru dusoje kugeza n'ubu twandikaga cyangwa twabagezagaho ayo makuru. N'ubu uyu muhanda uracyafunze. Hagati aho mu turere twinshi dukunze kuberamo intambara twagaragayemo agahenge kuva ku cyumweru no kuri uyu wa mbere, nyuma y'urugamba rukaze rwari rumaze iminsi irenga 10 rubera i Kanyabanyonga hagati ya M23 n'ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Kinshasa. Ni ukuvuga ko ibintu byari bimaze iminsi harimo agahenge. Ariko mbere yaho gatoya nk'uko twagiye tubibagarukiraho, harimo intambara yahuzaga ihuriro ry'ingabo za FARDC ndetse n'umutwe wa M23. Iyi ntambara yakasa mutwe ikaba yaramaze iminsi 10 yose, ihera mu gitondo ikageza nimugoroba ndetse na nijoro ikanze kigashiramo. Urumva ni icyumweru kirengaho iminsi 3 yose. Iyi ntambara yari ikaze, twagiye tubagarukiraho ibyayo hariya i Kanyabanyonga, ariko ku mpande zombi zaratakaje. Ariko FARDC igerageza kwirwanaho bya kigabo yihagararaho imbere y'izi ngabo za M23. Ni ibintu twagiye tubagarukiraho rero ukuntu byari bimeze ku rugamba, byari bishyushye cyane. Gusa abaturage batuye hariya muri biriya bice cyane cyane Kanyabanyonga, muribuka ko twababwiye ko impamvu habera intambara zikomeye kuriya zikamara iminsi ingana kuriya guhera mu gitondo kugeza nimugoroba, hari ibirombe bikomeye cyane by'amabuye y'agaciro. Haba ku ruhande rwa leta barimo barwanaho bati uyu mutungo kamere uwo bita natirere, umutungo kamere ntuveho wangizwa cyangwa ngo ujyanwe ahandi, cyane cyane ko inyeshyamba za M23 mu buryo bwo kugira ngo zisapotinge zibone n'ibikoresho,
hari ibinombe niho ziba zishaka cyane. Leta nayo ikavuga iti uyu ni umutungo kamere w'abanyagihugu, ntaho wakagombye kujya, wakagombye kuguma muri kino gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo twiherewe na Rurema. Ariko aba bose amakuru tugenda tubagezaho nuko ari abavandimwe, ubundi bibaye byiza bagakwiye kumvikana nkuko twagendaga tubigarukaho tuvuga tuti iyi ntambara yahosha ari uko impande zombi zumvikanye, bagareka gukoresha umututu w'imbunda, kuko buriya ziriya zirica zigatwika zigakuraho ibyo byose. Intambara mu yandi magambo irasenya ntiyubaka, kandi urabona ko aba bagabo bombi ari byo bari kugenda bibandaho. Nibyo koko rero ibiganiro byacu bigenda bigaruka ku mpande zombi zihanganye hariya ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tukagenda tubabwira amakuru abagiye agezweho, ari nako muri kano kanya turimo tugenda tuyabagezaho. Ibintu bikomeye cyane, ibintu bikomeye rwose. Ahantu hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibintu byaje kuba bibi, aho izi ngabo za M23 zirimo zirwana zigenza zishaka kwinjira i Goma, ariko mu minsi ishize yose murabizi yuko byazaniye gukandagiraho Goma. N'ubundi murabizi ko ifatwa nk'umurwa mukuru ya Kivu y'Amajyaruguru, hariya mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni ukuvuga ko tugarutse gato, urugamba bivugwa ko rwaguyemo abasirikare benshi barwanirira ubutegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi, ariko n'inyeshyamba za M23 nazo zahatakarije ziranahazaharira. Ku rundi ruhande rero urumva ko ibintu bitameze neza, bitanasanzwe. Ni amakuru rero twagiye dukomeza kubagezaho uyu munsi uko yagiye atugeraho, tugenda tuganira n'imboni zacu ziri hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tukabagezaho amakuru abagezweho. Ni kuri Rwanda 24 News TV rero, ikinyamakuru cyanyu cyiza cyane kibasasanura kikanabagezaho amakuru abagezweho utapfa gusanga mu bindi binyamakuru. Niyo wabisangamo ayo makuru ubu yasanzemo, ariko wari wabanje kuyumva kuri Rwanda 24 News TV. Rwanda 24 amakuru meza cyane. Tukaba tugushimira wowe ugenda dukurikira umunsi ku wundi. Inshuti zacu z'akadasohoka rero, ni ibintu bikomeje kuba urudubi n'agatereranzamba hariya ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Tugomba gukomeza gushakisha uburyo ki natwe n'ubundi tuzajya tuhababera, tuhatera amatako rwose, tukaba duhari ku gihe kugira ngo tubagezeho amakuru abagiye akomozwaho, hanyuma ikiri amahire tukanayabasesengurira, tukayavuga mu buryo burambuye. Tuyababwira mu buryo burambuye, ari nayo mpamvu mudukunda mugakunda n'ikinyamakuru cyanyu kibagezaho aya makuru umunsi ku wundi buri munsi. Murakoze rero, reka tubabwire yuko aya makuru tuba twabateguriye n'ubundi atabagarukiye aha ngaha, kuko amakuru yacu ni shenoma cyangwa kontinuweroma, arakomeza. Amwe avaho turi mu ruganda ruyacura tubategurira andi n'ubundi duhita tuyabazanira. Niko bimeze buri munsi rero, muzi ko tubigezaho ibiganiro byacu, kandi ntabwo twabatererana nk'uko namwe mutadutererana. Turagushimiye rero, turagushimiye wamaze gukora subscribe, comment, share na like kugira ngo amakuru ajya kugeraho ku gihe. Nawe utarabikora, turagusaba tuti rwose nyarukira kuri iki kinyamakuru gikorera ahangaha ku murongo mugari wa YouTube wagutse rwose, ni vast, ni muremure mugari. Hanyuma
ukande subscribe, ukande no kukajurigira, ukande hariya kuri comment utanga ibitekerezo byawe, hanyuma ugende nawe wibera mu isi y'amakuru mashyashya. Nkunda kubibabwira rwose. Icya mbere ni amakuru, kandi burya ni nako bimeze. Iyo wibitseho amakuru uba wibitseho ibintu byose, umenya ko ugenda ugenza ibintu byose biri kugenda bivugwa. Amakuru yacu rero reka tuyasubikira aha ngaha tubabwira ko amakuru yacu ari akagaruka. Mugire impagarike n'ubugingo no kurindwa n'Imana, yo rurema ikaba na rugira wa twese, niyo duhanze amaso, niyo tuba twizigiye. Ntago nagenda rero ntabasabiye umugisha, kuko mudahwema kubana natwe. Mubana natwe mu bihe bigiye bitandukanye kandi mukanadushyigikira. Reka rero aya makuru tuyahumuriza aha ngaha tubabwira ko amakuru yacu ari akagaruka. Cacaho. Imana ikomeze kubagirira neza. Mwari kumwe n'ikinyamakuru cyanyu Rwanda 24 News TV, kibaba hafi iminsi yose. Ciao.